Nshuti ni umudamu wubatse, afite umugabo ndetse bafitanye umwana umwe. Ku ruhande hari umusore warangije amashuri yisumbuye na kaminuza ariko abura akazi. Yashakishije ahantu hose abura akazi. Uwo musore yitwa Iva. Iva rero ava inda imwe n'umugabo wa Nshuti. Bitewe n'ubuzima Iva yari abayeho nabi nta kazi, umugabo wa Nshuti yaje gusaba umudamu we ko yahamagara Iva bakabana, na cyane ko bavukanaga. Kuba wenyine rero byaramubabazaga cyane ndetse bikamuhangayikisha kuko nta wundi muryango bagiraga. Byashoboraga no gutuma nta kindi kintu akora akirirwa aryamye. Nyuma rero uwo mugabo abibwira umudamu we Nshuti. Nshuti arabitekereza aravuga ati nta kibazo, umuvandimwe wawe ntagahure n'ibibazo kandi dufite urugo. Nyuma yo kumvira inama z'uwo mugore we, yahisemo rero kuzana Iva barabana. Nshuti n'umugabo we bamaranye imyaka 3 babana. Umugabo we yakoraga muri banki ari manager, hanyuma Nshuti we yirirwaga mu rugo yita ku bintu byo mu rugo ndetse no kuri uwo mwana. Umugabo we rero yajyaga ku kazi mu gitondo yizinduye saa 12 za mu gitondo, mu gutaha ku mugoroba saa 9 z'ijoro. Yasangaga byateguwe ndetse agasanga urugo rumeze neza kubera ko Nshuti umudamu yabaga ahari. Muri make rero ntabwo bamaranaga igihe, keretse wenda nko ku cyumweru ngo rimwe na rimwe babonaga akanya ko kwirirwana umunsi wose, kuko uwo mugabo yavaga ku kazi agafata ifunguro rya nijoro agakomeza akazi ke yuzuza impapuro na raporo, byagera saa 3 z'ijoro bakajya kuryama. Mbese n'umwanya wo kuganira ntabwo wabonekaga neza keretse umwe watangaga randevu. Umunsi wose Nshuti yabaga ari kumwe n'uwo muvandimwe w'umugabo we ari we Iva. Baraganiraga, barasangiraga, barebanaga filime, hanyuma rero baruha buri umwe akajya kuri fone ye akigira kuri chat. Muri make Iva niwe wabonekaga cyane muri urwo rugo kuko nta kandi kazi yakoraga, kandi umunota ku munota yabaga ari kumwe n'uwo mudamu. Ubundi rero uwo mudamu akabona Iva aribwirije yagiye kumukorera ji yo mu mineke kuko nta wundi mukozi bagiraga. Uwo musore basangiraga ibintu byinshi, bararirimbaga bombi bakandika filime kuko nta kandi kazi bagiraga. Uwo musore yari n'umuhanga mu kwandika filime, akigisha Nshuti byinshi ku bijyanye na filime no kubyandika. Arangije rero uwo musore abwira Nshuti, amubwira ko ari umuhanga, amusaba no gukomeza kwandika filime kuko n'uwo mudamu ni inzozi yahoranye kuva kera. Umunsi ku munsi uwo mudamu yakomeje kwiyegereza cyane Iva kuko nawe yabonaga amasaha menshi. Umunsi umwe rero byigeze kugera, hanyuma Iva ajya hanze y'aho babaga agiye gushakisha akazi. Birumvikana ni mu wundi mujyi. Uwo mudamu ngo yaramukumbuye cyane kuko ku manywa niba baririrwaganaga ntabwo yamubonaga. Iva yarayeyo amajoro 2 muri uwo mujyi agiye gushaka akazi. Kubyihanganira rero umudamu byaramunaniye neza. Iminsi 2 ishize Iva agarutse, umudamu kwifata biranga, maze abwira Iva ko amukunda. Iva amaze kumva ibyo umudamu amubwiye yaratunguwe cyane kubera ko we ntabwo yigeze abiteganya, kandi yabonaga ko ari ibintu bisanzwe ibyo bakoraga byose kuko yari umugore wa mukuru we. Ni mu gihe rero Nshuti we yatekerezaga ko nakomeza kubigumana bizatuma Iva n'ubundi agenda akamusiga. Icyo gihe Nshuti yatekerezaga ko ibyo uwo musore amukorera wabibona, nyamara Iva we ntabwo yari azi ko ibyo yamukoreye byatuma amukunda. Niyo mpamvu urukundo
rushingira ku bintu bifatika kandi bigaragara. Umuntu muri kumwe ntabwo yakubwira ko agukunda kandi ntacyo agukorera uretse amagambo gusa. Baravuga ngo amagambo ntacyo avuze kubera urukundo. Utwo dukorwa rero yakoreraga Nshuti byatumye amukunda. Umunsi umwe rero umugabo wa Nshuti yarahagurutse ajya mu wundi mujyi gukora akazi, maze rero asigarana na Iva. Bituye n'akazi kenshi yabaga afite, ubwo byasabaga kuvugana kuri telefone gusa. Uwo munsi rero uwo mugabo yagiye mu gukora akazi mu wundi mujyi atatashye mu rugo. Ntabwo Iva yongeye kwicarana n'uwo mudamu, nta nubwo yongeye kwemera gusangirira hamwe nawe. Yamubonaga muri salo akajya hanze, byashya akamutegurira ku meza we akajya kurira mu cyumba. Impamvu ni uko yari yamubwiye ko amukunda. Yari mu cyumba cye rero Iva, maze umudamu ajya kumukomangira. Akomanga ahamagara Iva. Iva yanga gufungura kuko azi neza ko uwo mudamu yari yamukunze. Umudamu abonye Iva atamufunguriye aratabasa cyane avuga ko atameze neza. Iva yumvise bari gutaka, yahise afungura vuba vuba. Akimara gufungura umudamu aramuhobera, ako kanya atangira kumukorakoraho gahoro gahoro, maze amujyana mu yindi si. Uwo mwanya Iva byaramurenze ahita amwiyaka. Aramubwira ngo ntabwo nakora ibyo ushaka kubera ko mvukana n'umugabo wawe. Uwo munsi ntabwo bigeze baryamana, Iva yahise agenda. Umugabo we rero agarutse avuye mu kazi, Iva yahise amubwira ako kanya ko yabonye akazi muri wa mujyi yagiye gusabamo akazi. Ahita ava mu nzu arabasezera arigendera. Uwo munsi Nshuti yarababaye cyane. None ari kwibaza ngo nkora iki? Mbese niki nakora ku rukundo mfitiye Iva? Arasaba inama, umugire inama y'icyo yakora. Ese kuri wowe urumva hari ikosa Nshuti yakoze? Ese kuri wowe urumva umugabo wa Nshuti hari ikosa yakoze? Ese Iva hari ikosa yakoze? Byari kugenda gute? Bari gukora iki? Mutwandikire muri comment. Reka mbashimire, mbifuriza kugira ibihe byiza. Ukore kuri subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'ibindi tukugezaho.